Qatar ni kimwe mu bihugu byo mu burengerazuba bw'isi. Usibye kuba muri iki gihe Qatar ifitanye umubano mwiza n'u Rwanda, abenshi nta makuru ahambaye tuyiziho. Kuri ubu yashoye imari mu kibuga cy'indege cya Bugesera, ndetse iranateganya gushora muri RwandAir no mu bijyanye n'amahoteli. Iki ni igihugu giherereye mu kigobe cya Perisi, cyo kimwe n'ibindi bihugu nka Bahrain, Kuwait, Iraq, Oman, Arabia Saudite hamwe na Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu zizwiho umujyi wa Dubai. Ni igihugu gito koko, aho kiri ku buso buto bwa kilometero kare 11,000 na metero kare 581. Ko byumva neza, ni nk'aho kingana n'intara y'Uburengerazuba n'umujyi wa Kigali ubiteranyije. Igitangaje aha ni uko hejuru ya 95% by'abaturage hamwe n'ibikorwa byose bibarizwa mu mujyi umwe, Doha. Qatar ni igihugu cya mbere ku isi gikize mu bijyanye n'amafaranga umuturage yinjiza ku mwaka. Umunyakatari muri 2017 yabarirwaga ko yinjiza 63,000 by'amadolari y'Amerika. Aya asaga miliyoni 60 z'amafaranga y'u Rwanda abona buri mwaka. Ubukungu bwa Qatar bushingiye ahanini kuri gaze, aho iza ku mwanya wa gatatu kuri ino si nzima inyuma y'Uburusiya hamwe na Iran. Umunyamakuru wa Igihe aherutse muri iki gihugu, aho yatembereye mu bice bitandukanye byacyo. Uyu munsi reka tukuganirize ku burezi muri Qatar. Igihugu cya Qatar cyashoye mu bantu by'umwihariko mu burezi, kuko kizi neza ko kitazahura na gazi na peteroli. Aba ngo bakeneye ko abaturage bayo bagira ubumenyi buzabafasha guhanga ibindi. Mu bihugu birindwi byo mu kigobe cya Perisi, Qatar niyo yakoze ishoramari rinini mu burezi mu myaka 20 itambutse. Amafaranga agenerwa ibikorwa by'uburezi azamuka umunsi ku wundi. Muri 2015 yari kuri miliyari 7 zisaga z'amadolari, avuye kuri miliyari 6,700,000 muri 2013, 2014. Umwaka w'uburezi utangira muri Nzeri ukarangira muri Kamena kubera ubushyuhe buba buhari. Amashuri y'incuke ni itegeko, ndetse henshi ni ubuntu, kuko leta ishaka ko abana bakura bazi umuco w'igihugu. Ikindi kandi ni uko mu mashuri ya leta abanyeshuri bose bigira ubuntu, ariko abajyamo birumvikana ko ari abanyakatari cyane. Twasuye umujyi wahariwe uburezi, Education City, uherereye ahitwa Al Rayyan. Muri uwo mujyi byaba ari ubushake ku muntu kwigiramo ntamenye, kubera ko harimo buri kimwe cyose umuntu yumva ko yakenera. Aha ariko kaminuza zihabarizwa zo zirishyura kubera ko ari iz'amahanga. Twasuye isomero ryo mu gihugu cya Qatar. Ni isomero rigari ryafunguwe mu mwaka wa 2012, ririmo icyitwa udutabo n'ibitabo. Kugira ngo umuntu yemerwe kurijyamo ntacyo bimusaba, ni ubuntu. Ibintu byose byaryo ni ikoranabuhanga gusa. Aha ufata igitabo ukagisoma, warangiza ukacinjiza ahabugenewe, kikagenda kikishyira mu mwanya w'aho wagikuye. Iyo ushaka gucyura igitabo nabyo urakijyana ku buntu, nubwo bisaba ko wariyandikishije. Muri iryo somero harimo interinete, hakabamo icyokezo, resitora, aho ushobora gusubiramo amasomo wiga. Urugero, niba wiga ibijyanye no gutunganya amashusho, hari icyumba cyabugenewe ujyamo ukabona ibikoresho byose. Udafite mudasobwa kandi uyikeneye, nta kibazo na kimwe uhura nacyo, uragenda ziba zihari ku bwinshi. Waba ushaka kwigana na bagenzi bawe, nabwo mubona icyumba. Ibyo bikorwa remezo hamwe n'ibindi tutavuze byose bitangwa ku buryo ntacyo umunyeshuri yishyura. Qatar kandi ifite ingoro ndangamateka ifite byinshi byihariye. Aha winjiramo ukwishyura 13,000 by'amafaranga y'u Rwanda. Iyi igaragaza amateka y'igihugu, ni mu gihe cyari ubutayu, aho abaturage bari batunzwe n'uburobyi bw'umwaro ugikikije. Hakerekanwa uburyo bwakoreshwaga mu mirwanire, imyambaro yambarwaga hamwe n'ibindi bitandukanye. Igitangaje muri iyi ngoro ni uburyo amateka yaho asobanurwa. Ntabwo ukeneye umuntu ukugenda iruhande, ahubwo buri cyumba winjiyemo ikoranabuhanga niryo ryifashishwa mu kuguha ubutumwa. Ikindi Niba ari igice cyerekana inyamaswa zari mu mazi cyangwa zabaga mu butayu, ubonamo igisa nazo mu ngano, ku buryo uba ubona ishusho nyayo nk'uhibereye. Ni byinshi wamenya kuri Katari. Ubutaha tuzagaruka ku myemerere. Ese nk'ubu wari uzi ko inzoga zicururizwa ahantu hamwe, kandi no kuzinywa bikaba bisaba ko ufite icyangombwa kibikwemerera? Tuzatemberana mu butayu bwa Katari, unamenye uburyo 90% by'abatuye Katari ari abanyamahanga.